All right, guys. My name is Desiree. Of course, show ya actually Precision Lifetime show. Turabakunda cyane abantu bose bakurikiye Precision TV muri aka kanya. Twongera tubahereza ikaze. Niba utarakora subscribe, please kana kuri subscribe. I think ko n'umushyitsi dufite uyu munsi ashobora kuba yarakanze kuri subscribe. Araza kubitubwira. Ni karibu cyane rero mu kiganiro dufite umushyitsi uyu munsi nk'uko twagiye tubibabwira dufite ikintu tumaze kwigaho neza tuvuga tuti reka cyo tuhura n'abantu bagiye batandukanye badusangize experience y'ubuzima bagiye banyuramo kuri uyu munsi rero turi kumwe n'umushyitsi wacu Gaston araza kutwibwira ndetse mu kiganiro hagati araza kutwibwira atubwire na story yo muri rusange ndetse turaza kuganira muri makeya ku buzima hano mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho ari kubazwa ari kubarizwa Gaston wiriwe mwiriwe neza Amakuru ni meza. Okay, Gaston, wenda umuntu ashobora kumva ngo Gaston, ariko ntamenyeske Gaston ninde, ashobora kutwibwira wenda ukabwira abakurikiye Precision TV, Gaston ni muntu ki? Murakoze cyane, abakunzi ba Precision TV, ni TV nanjye nkunda gukurikirana cyane ibiganiro byayo. Amazina yanjye nitwa Gaston Munyangeri, ndi umugabo, ndi umunyarwanda. Iwacu nkomoka mu majyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda mu karere ka Musanze niho iwacu ariko uyu munsi aho ndi ni muri Phoenix muri state ya Arizona muri United States. Namumvishije rero Gaston Munyangeri umunyarwanda ukomoka haruguru muri Musanze ubwo ni muri Ruhengeri. Yego. All right. Ni karibu cyane rero turakwakiriye kandi wumve ko uri mu rugo right? Siko bavuga. Okay, good. Gaston, wenda tutarajya kure wenda reka tubanzirize hano turi muri Amerika. Gaston, muri Amerika uhamaze igihe kingana gute? Ese Amerika wayibonye gute? Rakoze cyane Desire. United States cyangwa se Amerika ntago ndahatinda nibyo. Nageze no mu kwezi kwa gatatu 2019 ubwo ni umwaka washize. Urumva ko maze umwaka umwe n'amezi agera kuri ane. Amerika rero nibwira ko nkiri mushyashya ariko hari ibyo nabonye kandi numva mu by'ukuri ari byiza ariko hari n'ibyo nabonye ari bibi ariko kugeza uyu munsi ntago navuga ngo ni habi ahubwo hambere heza ku ruhande rwanjye. Okay, murabyumvishe rero. Gaston amaze aratubwira ati amaze umwaka ndetse n'amezi arengaho hano muri Amerika. Gaston, uretse aho ngaho muri Phoenix aho muri Arizona, nta handi hantu uratangira gucengera ngo ugitembera se? Oya, ntago ndasohoka muri state. Ndasohoka ndategura kwisohokamo mu kwezi kwa cyenda. Cyabura amezi abiri nibwo nzakora urugendo rwo kuba narengeye state turimo. Ariko so far hano tumeze neza nta kibazo kandi numva nishimiye cyane. Gaston araza kudusangiza muri rusange kuri we ku giti cye nk'uko nabibabwiye hari icyo bita story. Everyone has a story to share. Buri wese afite inkuru cyangwa se ikintu ashobora kubwira abandi bakakigiraho. Turaza kumwumva ariko nanone Gaston nanone araza kuduhereza general idea yuko yumva kuri iki cyorezo kibasiye isi muri rusange cyane cyane hano muri Amerika. Reka wenda tutarajya kure Gaston tubwire COVID-19 ahangaha yagusanze muri Amerika mwabyifashemo mute? Murakoze. COVID-19 mu by'ukuri ni ikintu cyaje gitunguranye kandi cyiza gifite ubukana umuntu atashobora gutinya kuvuga. Ni ikintu cyaje kiri ku affectinga cyangwa se kiri gukora ku buzima bwose bw'umuntu ndavuga ku ruhande rw'imibanire y'abantu cyakozeho, ku ruhande rw'ubukungu cyakozeho, ku ruhande rw'imyemerere naho cyakozeho. Urumva ni icyorezo cyaje mu buryo budasanzwe kandi mu by'ukuri ahantu gitandukaniye n'ibindi ni uko nta ruhare umuntu abigiramo kuko twumva twabaye ahantu twumva sida ari nk'icyorezo ariko ukumva hari uruhare rwawe rushobora gutuma wandura. Naho COVID nuko twagiye tubikurikirana hari ukwandurira mu mwuka, hari ukwandurira ahantu ushobora gukora aho umurwayi yakoze. Ibyo byose byateye abantu impagarara cyane
ndetse babona ko kuyirinda ari ibintu bigoye cyane. Ikindi navuga gikomeye COVID ibitangazamakuru byayivuzeho cyane ku buryo nibwira ko hari n'abantu bapfuye atari ibisha ahubwo bishwe n'ubwoba cyane. Icyo kintu nacyo nicyo nabonye kuva mu muri makuru avuga ko hajeho imyumvire igiye itandukanye ku bantu buryo iyi virusi tuyifata ugasanga abantu mbese ntibayifata kimwe. Yego. Ibyo bishingiye kuki? Njyewe mvuga ko impamvu urabona turi mu kintu cya globalisation isi isa nkaho ari imwe. Umuntu uri New York n'umuntu uri Londres n'umuntu uri Kigali n'umuntu uri Kinshasa bose basa nkaho bagiye kubaho kimwe. Itandukaniro ririmo ni uburyo buri bwa finance ubwo navuga yenda mu bijyanye n'ubukungu ariko mu by'ukuri imitekerereze n'ukuntu abantu babona ibintu bisa nkaho ari bimwe. Life isa nkaho igiye kuba kimwe. Rero impamvu byabaye kuriya ni uko dufite ibitangazamakuru. Ubu ngubu isi nta banga igifite. Buri wese ikintu kiraba agahita kibona. Rero COVID n'ibitangazamakuru byagizemo uruhare cyane kugira ngo abantu bayitinye kuko byayivuzeho cyane bigaragaza imibare y'abantu barimo gupfa, bigaragaza ukuntu imibare iri kugenda izamuka y'abantu barimo kwandura. Ibyo byose byafekteza imitima y'abantu bagira ubwoba noneho n'uwo kigezeho bigasanga amaze gutakaza resistance y'umubiri bigatuma acika intege vuba vuba. Urakoze cyane ku myumvire myiza cyane udusangije ariko noneho nkibaza nkavuga nti se Gaston aho ngaho muri Arizona abanyarwanda bahari cyangwa se n'abandi bimukira bahatuye aho ngaho muri Arizona nyine hari abantu wabuzi baba barishwe na corona, hari abantu wabuzi se barwaye bagakira, aho ngaho muri uwo mujyi mutuyemo ho bimeze gute, byagenze gute? Birumvikana ahantu hose umuntu aba ari hari community abantu baba babayemo bitewe n'ahantu waturutse. Dufite abanyarwanda benshi bavuye mu gihugu cya Congo, dufite abanyarwanda bavuye mu Rwanda, dufite abarundi. Aba bantu bose dusa nkaho tugiye guhuza umuco. Byumvikane ko n'amakuru amwe umuntu agenda yabona, ariko kugeza uyu munsi kuva mu kwezi kwa gatatu nta muntu ndamenya wishwe n'iki cyorezo. Gusa abayirwaye bwo abarwaye COVID-19 nibwira ko maze kumenya abantu barenga 15 barwaye, ariko muri abo 15 barwaye nta muntu warengeje ibyumweru bibiri atarakira. Nibwira rero ko ariyo makuru ufite kugeza uyu munsi. That's good. All right, urumva yuko muri Phoenix Arizona abantu mu by'ukuri barahari bafashwe bagakira, ariko ikiza gihari mu bantu Gaston amaze kumenya nta n'umurapfa. Wenda ntabwo ari muri Arizona gusa kuko natwa aho turi muri Texas nta muntu tuziranye wenda urapfa, ariko abanduye bo baranduye barakira, which is good. Hanyuma none Gaston, wenda waruvuze ku kintu cy'imyemerere kuri COVID-19, wowe ku giti cyawe COVID wowe uyumva gute kugira ngo wenda tunakiveho, abantu benshi wenda bagume banasobanukirwa ku giti cyabo kuko abantu bayumva banayifata mu buryo butandukanye. Gaston, duhereza ishusho rusange mu munota umwe y'ukuntu ubona COVID-19 cyangwa se coronavirus. Coronavirus njyewe nyifata nk'igikoresho. Naza kwisobanura wenda gatoya. Mu by'ukuri isi njyewe bwa mbere navuga nuko nemera Imana kandi nkunda gusenga kandi nkunda gusoma n'ibitabo bijyanye n'icyo kintu kijyanye no gusenga. Iyo nkundi gukurikirana n'ibyigisho byinshi bitandukanye n'amakuru atandukanye nsanga neza yuko COVID yaraje nibyo, ariko ifite ikintu ihishe kandi gikomeye ku bijyanye n'imyemerere y'abantu cyangwa se ku bijyanye n'iyobokamana. Nkabona rero kugeza uyu munsi ibyo nakekaga ntangiye kubibona, kuko niba mujya mukurikirana amakuru mubona ko mu Rwanda kugeza uyu munsi iwacu mu Rwanda bashyizeho amabwiriza yo gufungura insengero, ariko noneho insengero nanone zihabwa amabwiriza na leta. Nibwo bwa mbere twari tubonye leta iha insengero amabwiriza ndetse ikagera igihe leta ivuga ngo umubatizo ntiwemewe. Mu bantu basenga Imana bakurikirana iby'iyobokamana nibwira ko ikintu kijyanye n'umubatizo ni ikintu kigize inkingi zikomeye zijyanye n'itorero cyangwa n'imyemerere y'umuntu. Kugeza igihe
gahunda y'itorero iyoborwa na leta kandi hakoreshejwe COVID ndetse amagambo agenda avugwa avuga ko bagomba kugendera muri iyo gahunda mu gihe cya COVID ariko nta muntu uzigiye COVID izarangirira birashoboka rero ko COVID yaba ari igikoresho cyo gukanga isi kugira ngo iko bazayobora abantu bazayoboka iyo gahunda kubera ko bagomba gutinya COVID kandi COVID yagiye ihindura gahunda nyinshi cyangwa se programme nyinshi zijyanye n'imyizerere cyangwa se imibokamana uduhayishusho rusange ku gihugu cy'u Rwanda ariko noneho reka twibande cyane aho utuye leta yaho ngaho muri state ya Arizona bo babyitwaramo bate mu rwego rwo kurinda umutekano w'abaturage babo kugeza uyu munsi nibwira ko kugeza twebwe nk'abantu yenda dutuye muri uyu mujyi ahantu hose twinjira hari amabwiriza yo kuhinjira no kuvuga ngo usanga hahanditse ngo no mask no entry no kuvuga ngo tugomba kwambara mask igihe cyose tugiye n'abantu benshi ibyo ngibyo ni byiza kugeza uyu munsi ni ingamba za leta kandi cyo navuga nuko ise irango haherutse gusohoka amabwiriza avuga ko ishyizwe muri lockdown mu gihe cy'ukwezi kose kuko imibare yari iri kuzamuka cyane kugeza uyu munsi rero ahantu hakorerwa sport harafunze insengero ziracyafunze ahantu hahurira abantu benshi sibye amasoko haracyafunze nibwira rero ko ari ingamba za leta kugira ngo barebe uburyo bakumira kuzamuka kw'iyo mibare numva rero kugeza uyu munsi ahangaha ikigomba gukorwa kirakorwa ariko mu by'ukuri bitandukanye no muri Afrika kuko muri Afrika musigaye mubona ko babimeze nk'intambara ariko kubera ko Amerika ushingiye no ku mateka yayo n'uburyo abantu ari abaliberal niko nabivuga kugeza uyu munsi amabwiriza arasohoka ariko kuyashyira mu bikorwa ntago bikakaye cyane nko mu bindi bihugu uko tubibona Gaston arakoze cyane ku bitekerezo byiza cyane aduhaye ku myumvire ye ku bijyanye na corona ndetse no muri rusange mu mujyi atuyemo aduhereje nuko we abyumva ariko ushobora kuba ufite nawe kubyumva duhe igitekerezo hariya muri comment section below niba utarakora na subscribe ukore subscribe kuri channel yacu ni Precision TV hanyuma ukomeze urebe ibiganiro bigiye bitandukanye Gaston tubwire ngo uherutse kwibaruka n'abana babiri aho ngaho b'impanga bimeze bite uburyohe bumeze buti ibi rero ngira ngo hera nabihera hasi ho gato yabigahura yenda na story nkuko bimeze kuri iki gitangazamakuru mu by'ukuri ni ibintu byanshimishije cyane buriya nakoze ubukwe mu mwaka wa 2015 kwezi kwa 10 ariko tumaze gukora ubukwe tuza kugira ibyago ntabwo mu by'ukuri umudamu yaje kugira ikibazo agira ikibazo cya hotema ariko nabivuga bitamuturutseho hanyuma ubwo rubimba ko umwana wa mbere ntabwo twamubonye twaramubuze ariko iyo urebye mu gihe cy'imyaka 5 abantu bashakanye mu by'ukuri twakabaye dufite abana batatu rero icyo nshaka kuvuga ni kimwe nuko Imana yarebye uriya wagiye iduha dabo iduha impanga kugeza uyu munsi none abana batatu n'ubundi turabafite turashima Imana Imana yabwe icyubahiro amen that's nice hanyuma kuri wowe ndabizi wigeze no kumpamagara tubiganiraho umbwira uburyo bishimishije umbwira ukuntu ari byiza cyane kubona abana babiri bavutse neza ari bazima hanyuma wowe ku giti cyawe nk'umuntu wari uhibereye umupapa nibwo bwa mbere wari ubonye umubyeyi kuko umwana wa mbere avuka ntekereza ko waba gutaraza wowe kuri iyi nshuro wabyakiriye gute kubona abana babiri baziye rimwe ndetse bakanagushumbusha na wa wundi oh guys reka nkubwire rero hari ibintu bishimisha by'ukuri umunsi wa mbere nishimye nukumva ko umubyeyi yasamye inda niho urugendo rwatangiriye kandi noneho nari mfite umudamu wifuza cyane kuzabyara impanga oh wow yarabyifuzaga cyane ndetse wasanga yaranihereraga n'Imana akasaba impanga ariko nanone harimo na factor yindi ijyanye n'imiryango kuko iwacu data yarazibyaye noneho na data bukwe nawe ni impanga ngira ngo urumva ko impande zombi hari harimo amahirwe menshi uko havukamo umuntu ubyara impanga
So njyewe rero kubera ko navuga ko ari umugisha ntago ngifite ababyeyi ariko mama igihe cyose yarambwiraga ati nguhaye umugisha mu gihe cyose yari akiriho nabonye ko ari umugisha ubwo rero umunsi ngo yagiye kwa muganga tutari kumwe ku munsi wa mbere agezeyo bafata ibipara process basanga yarasamye baramubwira bati nyamara wasamye abana b'impanga umunsi yabimbwiye mu kwezi kwa cumi kwezi kwa cumi umwaka washize ahantu nari mpagaze ntago nashoboye kuhava natekereje ukuntu Imana igiye kumpa impanga natekereje uburyo nabuze umwana wa mbere ikaba inshumbushije abandi babiri numva ibintu birandenze cyane ariko noneho igikorwa kiba nari ntizeye pe mu mutima wanjye kubera ko yabyaye bamukoreye operasiyo twari turi kumwe turi kuganira abaganga nabo bari gukora akazi kabo ariko nari mfite kwizera mu mutima wanjye ko abana bari we bazima cyane ko yari yarakurikiranywe umunsi ku munsi tuzi ubuzima bw'abana bari mu nda numva rero ikintu cyashimishije cyane ni experience ikomeye ikindi cyabayeho ni uko twari turi babiri twenyine ibisanzwe abantu iyo bagiye kubyara cyangwa se umubyeyi agiye kubyara hari igihe ajyana na mama we ariko kubera ya mabwiriza ya COVID-19 ubundi muntu wari uhari ni jyewe nyine wari uhari hamwe n'umufasha wanjye rero narishimye cyane kugeza uyu munsi kandi mu by'ukuri ndakishimye hari abantu benshi bashobora kumva umuntu yabyaye impanga ugasanga wenda bafitemo akantu kapa ni kuvuga se aba bana buriya ntibizangora dore ko wenda na shift za hano muri Amerika ziba zitoroshye mwebwe ukaba uvuga uti njyewe hubwo n'uwampana bangahe ibyishimo ufite ni igiki wenda ushobora kubwira bene uwo muntu uvuga ati ese ibi bintu nabivamo ra ese buriya uyu mwana namushobora cyangwa se abana nabashobora icya mbere ni uko umuntu agomba umwana ni umugisha umwana nta ruganda rumutanga umwana nta yindi experience ni umugisha uturuka ku mana rero iyo imana yaguhaye abana n'ubundi twese turaba imana kandi nta tubayeho kubera ko dukora niyo tutakora dushobora kubaho kubera ko ngira ngo mwarabibonye igihe cyose twamaze mu nzu turi mu nzu kampani zarafunze ubuzima busa nk'aho bwahagaze nta muntu wari uzi ukuntu agomba kubaho ariko nta n'umwe utarishyuye inzu nta n'umwe utarahashye rero ushobora kwibaza ukavuga uti ibyo byavuye hehe ni Imana rero Imana yaguhaye abana ijya guha n'uburyo ubabeshaho cyangwa se irabitungira ikiri navuga ni uko muri Amerika birumvikana ushobora kuvunika kuvunika kwawe kuzashyira n'ubunda yawe icyo ashaka kuvuga ni iki ushobora kuba ufite ibintu bikuremereye cyane ndavuga yenda bills twese twishyura bigasanga yenda wateruye ikivi udashobora gusoza utari kumwe n'umuntu ugufasha nibwira rero iyo bigenze gutyo biba bigoranye cyane ariko kugeza uyu munsi abana b'impanga ni abana baruhishe kandi muri iki gihugu nta mukozi ushobora kuzana ngo abe ababagufasha birumvikana umubyeyi mama wabo agomba kubana nabo papa wabo nawe akajya mu kazi kandi uko byagenda kose bigenda neza kandi nubwo wananirwa ku mubiri iyo ugeze mu rugo asanga abana baseka wumva umunaniro ushize ukumbura ruhutse ukagira n'izindi mbaraga zo gukomeza akazi kawe nice. Ari ibintu byiza cyane nice. Guys, urumva ko Gaston rwose iyi story cyangwa se experience yifuzaga yahuye nayo akavuga ati reka mbasangize iyi experience nishimiye mu buzima bwanjye uretse kuba wenda warashimishijwe n'iki kintu ni ikihe kindi kintu wumva cyaragushimishije mu buzima bwawe Gaston okay reka mbihere 2013 ho gato ndabivuga muri makeya njyewe ikintu cyanshimishije cya mbere ni uko 2014 mu kwezi kwa karindwi nashyizeho itariki y'ubukwe ariko mu by'ukuri ubukwe nari ngiye gukora umudamu yari agiye cyangwa se umukobwa cyangwa se fiance yari agiye kuva mu Rwanda yerekeza muri Amerika ariko nshyira ubukwe ku itariki 25 z'ukwezi kwa cumi 2015 hari hasigaye umwaka wose kugira ngo dukore ubwo bukwe ni ukuvuga ntaguce mu ijambo wapanze itariki y'ubukwe n'umukobwa akiri aho mukiri kumwe ataraza kumwandika cyane ataragenda rwose ndababwira nti rero iyi tariki uko bizagenda kose tugomba gukora ubukwe itariki 25 z'ukwezi kwa cumi
arambira ati jewe ndagiye ahantu ngiye ntabwo mpazi ariko ningerayo nzabaza ibijyanye n'amategeko ubuntegaruka kuburyo iri atariki dushobora gukoraho ubu ikintu cy'ambere cyashimbishije gikomeye nuko kuri atariki twakoze ubukwe yari yaraje muri Amerika aragaruka ubukwe turabukora ni ikintu cyashimishije cyane cyagiye abantu bari gutwikura nijoro saa tatu z'ijoro nagiye kubona muri telefone yanjye hazemo reminder inyereka ko wedding ibintu byashimishije cyane tekereza gupanga ibintu mbere y'umwaka wose kandi mu buryo navuga bugoye cyane ariko Imana ikemera ko icyo kintu kibaho narishimye cyane ikindi kintu cyashimishije cya kabiri ni mu kwezi kwa gatatu 2018 nibwo umukobwa wanjye w'imfura yaramunzaniye mu by'ukuri yaravukiye muri iki gihugu ariko aje gusura papa we wari ukiri muri Afrika icyo kintu cyarashimishije cyane ubwo nari ngiye kwakira umwana ku kibuga umwana w'imfura umwana utaruzi warebaga ku mafoto ariko ukamubona mu buryo buri fiziki ni ikintu cyashimishije cyane ikindi cya gatatu rero ni ukuza ngasanga umuryango wanjye tukaba turi kumwe uyu munsi ngeze uyu munsi mba numva nta kibazo na kimwe mfite ntekereza ikintu kimwe ntabwo mfungura dosiye nyinshi yo gutekereza ibintu byinshi bitandukanye ahubwo ntekereza jyewe n'imana yanjye n'umugore wanjye n'abana banjye nta kindi Alright, akoze cyane kudusangiza kuri ibyo byiza ni ukuvuga ko wowe rero uyu mwaka wa 2020 abantu benshi bita ko wabaye uw'umwaka kubera ibyagiye biwubamo kuri wowe ntabwo ari cyane njyewe navuga ko ndi mu ruhande rw'icyatsi rwose nta kibazo Alright, Gaston arubatse afite umugore n'abana batatu bari muri Arizona hariya muri Phoenix Arizona abantu bo muri Phoenix by the way turabasuje cyane abantu badukurikirana bari Phoenix rwose turababwira ngo VIP mumeze mute abandi bose badukurikirana haba mu Rwanda ku isi hose mudukurikiranye ni ukuri turabakunda kandi tubabwira ngo komeza ukane kuri subscribe niba utarakora subscribe kanda aho ngaho ni Precision TV tukakugezaho ibiganiro bigiye bitandukanye ikindi nanone niba wifuza ko twaganira nawe watwandikira aho ngaho munsi ukatubwira tukagukontaktinga rwose ni ibintu byoroshye cyane Gaston turasa n'abagana ku musozo w'ikiganiro cyacu hanyuma noneho ndagira ngo udusangize ni iki kintu wumva kibi cyakubayeho udashobora kwibagirwa nibwira ko mu by'ukuri hari ibintu byinshi biba ku muntu ariko bigatambuka ntibikwafectinge cyane ariko njyewe kugeza uyu munsi ikintu kijya kimbabaza cyane ni uko data atakiriho kuko papa yapfuye nkiri mutoya tutaraganira ntaramenya ubwenge cyane hari igihe rero ndyama nkamutekereza nkanamuherekeza nkareba n'ahantu aryamye kumva nicyo kintu kimbabaje kitajya kimbamo ariko sofa ibindi byose narabyihanganiye kandi bigenda neza kandi bigira resulta nziza Gaston rero niwe turi kumwe muri iki kiganiro ni Precision Lifetime Show ariko nanone mu ngingo ivuga ngo everyone has a story to share uwo ari we wese afite ikintu mu by'ukuri ashobora gusangiza abandi kandi mu by'ukuri bakaba hari icyo bakwigiramo hanyuma Gaston wenda tubwire muri rusange wowe ni ukubera iki wumva ko ari byiza wenda ko umuntu ashobora gusangiza undi muntu story ye cyangwa experience ye ese bashobora kungukiramo iki ni cyo kintu wumva umuntu yumvishe testimony y'umuntu ukura mu iki ni giki wumva undi muntu ashobora gukura muri experience yawe y'ubuzima nubwo wenda tutavuze muri kuva wavuka kugeza uyu munsi muri make ikintu kijyanye n'ubuhamya ni ikintu gikomeye cyane ikintu gikomeye cyane kuko iyi si ni isi irimo ibibazo bitandukanye ariko irimo n'ibisubizo bitandukanye ku bibazo rero hari igihe wumva ko uheranywe n'ikibazo cyawe ariko undi muntu yarakinyuzemo kandi akagitsinda kandi akagera ku kintu cyiza iyo umuntu akiri muzima biba bigishoboka burya ikintu gikomeye kibi kirusha n'urupfu naho iyo umuntu agihumeka haba akiri amahirwe y'uko ibintu bihinduka rero ni inyungu ikomeye cyane kumva ubuhamya bw'abantu batandukanye kuko hari igihe usanga ubuhamya bwe ari bwo bwawe kandi ukabona ramwe inzira yabusohokeyemo
usomo uko bwa mwafectize mu buzima busanzwe bigatuma nawe ukomera mu byurimo ukagira ibyiringiro byuko nawe uzabisohokamo kuko nabandi babisohokamo numva rero gusharinga experience ni ikintu gikomeye cyane muri uru rugendo twiye twibereye urakoze cyane Gaston ni byiza cyane kuba n'ukuri witabiri ubutumire bwacu ariko mbere yuko tukureka ndagira nkubaze Gaston ukiri mutoya ni igiki wumvaga uzaba wumvaga ushaka kuba iki wumvaga ari cyo kintu wifuza kuba cyo wumva gushaka gukora iki kera nifuzaga kuzaba umuntu numvaga umutima wanje umva wajyana neza no kuba umuganga ariko atari umudokotera ahubwo umunasi kuko abanasi ndankunda abanasi cyane kuko bagira umutima wo kwihangana numvaga rero imitekerereze yanjye n'uburyo niyumva abo umunasi mwiza ariko igihe cyarageze ntago byakunze nza gukunda ikintu kijyanye n'ubutabera cyane buriya mu bintu yenda nasubiraho inyuma gatoya mu bintu byanshimishije nkigera muri iki gihugu nuko ari igihugu kiri kuri gahunda ibyo ubona cyangwa se ibyo ugenewe ubibona ku gihe kandi nta kintu kikugoye ibyo utagenewe nabyo ntago wirwa uforosa ngo uce hirya ngo winginge ya amategeko ateganya ibi niba ubyujuje urabona icyo ushaka niba utabyujuje ubwo nyine ntago ubyujuje rero nakunze ikintu kitwa ubutabera cyane ariko kubera uburyo nabonaga bukorwa nigeze nanabubama mu gihe gitoya naje gutinya nanone kubamo ariko mu ruhande rwanjye nkoze ubutabera n'aba prosecutor sinzi prosecutor babita abashinjacyaha icyo kintu numva nakora kandi kikampa amahoro y'umutima nubwo kigoye nubwo abantu babanga ariko ngiye ku ruhande rwanjye nkunda ubutabera kandi nkumva nabo mushinjacyaha kuko icyaha ndakizi nzi naho kijyana n'umuntu nzi n'ingaruka zacyo iyo umuntu yagikoze rero kubona ibimenyetso byacyo ukakimushinja numva nta ngorane zirimo rero nicyo kintu iyo sekiteri nkunda cyane kandi nishimira ndamutse ariyo ndimo gukora byaba ari byiza nuko yenda igihe cyarenzeho gatoya ariko igihe cyose numva ubutabera mbukunda cyane arakoze cyane Gaston aravuga ati njyewe rwose I should be a prosecutor ariko nanone avuga ati njyewe burya natekerezaga ko nshobora no kuba n'umunurse nubwo bitaje gukunda Gaston niwe turi kumwe niwe twari kumwe ahangaha kuri Precision TV ngira ngo nanone nkwibutse ko ushobora gukanda aho ngaho niba utarakanda kuri subscribe nako kandi k'umutuku ushobora gukandaho ugakanda kuri subscribe ukajya ureba ibiganiro bigiye bitandukanye tubazanira nanone nkubwira ngo welcome kuri comment niba ufite uburyo wumva iki kiganiro cyakuryoheye ni ukuri ushobora kubisangiza n'abandi kugira ngo bakomeze banogerwe n'izi gahunda Gaston wenda tutarakurekura turabizi ko ugiye kwita ku bana dore abagabo muri Amerika murakora turakora cyane abagabo muri Amerika barakora cyane Gaston ni igiki wanze hano muri Amerika ni igiki wanze ukavuga uti iki kintu rwose muri inyuma hano muri Amerika rero nubwo umuntu atabitekerezaho cyane ariko nanze imyifatire y'urubyiruko ko urubyiruko mbona hari ahantu natahaga nijoro hari umuntu acyuraga nijoro nagera ahantu ngasanga abana b'urubyiruko bicaye ku mamodoka yabo buri wese afite imodoka birumvikana ariko ugasanga ari kunywa inzoga nareba noneho ku myaka ye nareba n'icyerekezo nareba n'igihugu turimo gasanga bigaragara nabi cyane rero ikimbo ntago ari ikibazo cy'igihugu ahubwo ni ikibazo cy'umuntu ku giti cye ariko de l'autre côté nuko igihugu nacyo kishobora kuba kibifitemo uruhare mu gutanga ubwisanzure cyane ku buryo umuntu ashobora kurenga imipaka kandi amategeko asetinze ari ahantu amutegereje ariko ntabitekerezeho ahubwo agashaka kwitwara bitandukanye n'ukuntu yari ameza akiri iwabo abwo aho ngaho ndavuga ku bantu yenda tuzi muri kominote yacu ntabwo ndi buvuge ku bandi bimukira cyangwa se ku bandi baturutse mu bindi bihugu ndavuga kuri kominote y'abanyarwanda baturutse mu Rwanda cyangwa se no muri Kongo abantu umuntu azi kuri ni ikintu cyane uruhare ndetse na kenshi ugasanga umwana niwe uyobora umubyeyi kuko kino gihugu kiragoye ku muntu mukuru w'umusaza niba umwana ari utwara imodoka rero akaba ari umwana wishyura inzu akaba ari umwana uhaha ibyo mu rugo
hari giye abashaka kugira ngo abari bo bamukuru kandi mu byukuri papa wari wa kabari mukuru nicyo kintu numva cyambangamiye cyane mu myumvire yanjye urakoze ugize neza kugaruka kuri icyo kintu wenda tuzagifatira umwanya wacyo tukiganiraho kuko ntabwo ari aho ngaho muri Phoenix gusa ahubwo birahantu bagiye hatandukanye ari nabyo tugira ngo tugende twegera tuvugana n'abantu bagiye batandukanye gusa icyo kintu cyo kirahari navuga ko wenda ni ikintu rusange gihari ariko Gaston aravuga ati ntabwo mu by'ukuri cyanshimishije ubwo nageraga ahangaha muri Amerika gusa turasoza tuvuga tuti Gaston wakoze cyane niba hari ikindi wumva wenda ushobora gusharinga cyangwa se gusangiza abanyarwanda abakongomani abarundi ndetse n'abanyamerika bavuga ikinyarwanda badukurikiye muri aka kanya uyu ni umwanya mwiza wo kugira ngo ugire icyo ubabwira haba inama haba se ikindi kintu wumva ushaka kugira icyo ubwira abakurikiye Precision TV muri aka kanya urakoze cyane ni umwanya mwiza wa mugani kuko nkuko twatangiye tubivuga ni inkuru ishobora kugera ahantu henshi mu bihugu byinshi ku isi hose rero burya iyo ubonye umwanya ugomba gutambutsa ikibazo cyawe kugira ngo abatwumva nabo hari ikintu bavanamo icya mbere ni uko ubuzima bw'umuntu bwubakiye ku cyo bita ikinyabupfura cyangwa discipline gifata nkaho niba ku bantu bizi igifaransa hari icyo bita colonne vertebrale sizi ukuntu muyita mu cyongereza uruti rw'umugongo uruti rw'umugongo burya umuntu urwaye umugongo akenshi ntashobora guhagarara ngo atinde atahagarara atinde niyo yicaye ntabwo atinda rero usanga ubuzima bwinshi cyangwa se ubuzima bwose bwubakiye ku mugongo umugongo ni igice cy'umubiri gikomeye cyane mu buzima bw'umuntu rero mbigarutse mu buzima busanzwe discipline nayo imeze nk'uruti rw'umugongo kuko umuntu ufite discipline yuzuye ari umuntu ufite discipline yandi twita discipline ntabwo ajya abura ubuzima ntabwo ubuzima bumunanira kuko discipline yigisha kwihangana discipline yica kwicisha imbere y'uwo ari we wese discipline ni ikintu gikomeye mu buzima rero ku muntu utwumva mu bantu bazakurikira kino kiganiro discipline nicyo kintu niyo ntego ya mbere gyewe ngenderaho mu buzima bwanjye nuyitakaza ujye umenya ko watakaje ubuzima ushobora kubaho imyaka ibiri witwaye ko wishakiye warabuze discipline ariko umwaka wa gatatu ukajya muri gereza kandi gereza ukamaramo imyaka icumi igihe cyose waguha amahirwe yo kuvuga ku buzima bwawe wasanga warataye igihe kubera kubura discipline rero niyo nama ya mbere nagira buri wese ajya asuzuma discipline ye arebe uburyo abaho ashingiye kuri discipline kandi ibyo azajyamo byose bizakunda ikindi kintu cya kabiri ubwo ni mu buzima busanzwe ku bantu yenda inama zindi natanga hari ibintu bitatu by'ingenzi mu buzima icya mbere ni ugusenga imana icya kabiri ni ukunywa amazi icya gatatu ni ugukora siporo ibyo bintu bitatu ubishoboye wagira ubuzima bwiza numva rero arizo nama natanga ibindi yenda tuzatugenda tubiganiraho kuko byose bigenda bishingira kuri izo ngingo natanze murakoze alright tips mwazumvishe rero gusenga ibaze niba usenga buri gihe urebe niba unywa amazi urebe niba unakora siporo mu rwego rwo kugira ngo ugire ubuzima buzira umuze Gaston niwe twari turi kumwe ni umunyarwanda uri muri Arizona hariya muri Phoenix turagushimiye cyane Gaston nakoze cyane abari badukurikiye rero murakoze cyane kudukurikiya ni Desire mwari kumwe ni Precision Lifetime Show ni umusore twari turi kumwe ariko nanone dusangije byiza cyane Gaston urakoze cyane urakoze cyane namwe kuntumira kandi abakunzi ba Precision TV ku bantu batarakora batari basubscribinga uyu ni umwanya mwiza wo gukora subscription hanyuma tugakomeza tukareba ibiganiro byanyu kandi twizeye ko n'ubundi ikindi gihe muzatu kugenera tuzaganira tugatanga experience mu gihe tukiri ku isi mu gihe tugihumeka Imana ibahe umugisha kandi mugire amahoro y'Imana all right